turabasuye The Bridge tugiye kuganira ku ndwara ya autisme. Turi kumwe n'umuganga mu bitaro bya Caraes. Tubahaye ikaze mutangira mutwibwira. Murakoze. Nitwa Dr. Atanaze Hategekimana. Nkuko mubivuze nyine ndi umuganga hano mu bitaro bivura indwara zo mu mutwe, abenshi bazi ku izina rya Caraes Indera. Yego. Murakoze cyane. Tugiye kuganira kuri iyo ndwara ya autisme. Ese ni indwara imeze gute? Autisme icyambere navuga nuko nta jambo ry'ikinyarwanda ifite. Benshi bayizi nyine ku izina rya autisme. Ariko naryo ni izina rihinnye kuko ubundi bavuga autisme spectrum disorder. Iyo nkizemo ukojamo ka spectrum byumvikanisha ko ari indwara ifite ibimenyetso bitandukanye, agari ikimenyetso kimwe ariko bihurira hamwe bigakora nyine iyo ndwara bita autisme. Yego. Ibimenyetso rero byayo birimo ibice bibiri cyane cyane. Igice cya mbere ni ibimenyetso byerekeye communication. Yenda nibagiye kuvuga ko ari indwara cyane cyane ifata abantu bakiri bato, abana. Bigaragara ku bana, ntago ari indwara umuntu atangira kugaragaza akuze. Ibyerekeye communication naho umwana aba nta busabana afitanye n'abandi, yihugiyeho, adashobora gusabana, adashobora kugaragaza icyo ashaka, adashobora kumva icyo umubwira, mbese agasa n'umuntu uri mu isi ye, ku buryo ndetse ashobora no kutamenya umubyeyi we cyangwa se abo babana mu rugo. Ariko iyo mvuze communication, yenda bahita bumva kuvuga ururimi, nabyo nibyo. Hari communication tuvuga dukoresheje amagambo, ururimi, ariko hari n'ukuntu ushobora gutanga ubutumwa ukoresheje ibimenyetso. Nk'ubu turabizi, iyo ushaka kubwira umuntu ngo ngwino hano, hari ikimenyetso ukoresha ukamurembuza. Ushaka kwemera, hari ikimenyetso ukoresha. Ushaka guhakana, mu Kinyarwanda baravuga ngo nuhibyimye abavuze. Mbese gutanga ubutumwa cyangwa kwakira ubutumwa ushobora no gukoresha n'ibindi bimenyetso. Umwana rero ufite iyo autisme ntabwo abasha gutanga ubwo butumwa, ntagaragaza icyo ashaka, yakoresha amagambo, yakoresha n'ibyo bimenyetso, ntabwo aba bishoboye, aba asa n'uri mu isi yiwe. Aho bikara cyane naho bamwe batabasha no kuvuga na gatoya, kubera ko autisme ibamo inzego zitandukanye. Harimo ushaka kuba afite ibimenyetso byoroheje, hari n'ushaka kuba afite ibikomeye cyane atabasha no kuvuga, hari uvuga bisanzwe ariko nawe akasanga nyine afite izo limitation mu gutanga ubutumwa cyangwa kwakira ubutumwa. Ndumva icyo nicyo cyiciro cya mbere, kuko ni nacyo ababyeyi baza cyane cyane bagaragaza nk'ikibabangamiye, kubera ko umwana uba umufite mu rugo rwose ntacyo yumva, nta n'icyo akubwira, asa n'umuntu uri mu gace ke, mu isi ye, mu buzima bwe bwihariye. Icyo ni icyiciro cya mbere kijyanye na communication. Ikindi kimenyetso rero cya kabiri, ariko nacyo ntabwo ari kimwe, ni uko ruba ari urusange rw'ibimenyetso, ni ibiganisha mu gukora ibikorwa bidahinduka, byisubiramo, rimwe na rimwe no kudashaka guhinduka mu byo usanzwemo. Natanga nk'urugero, niba umwana yaramenyereye kwambara umwenda w'umweru, ushaka kumuhindurira wamuha w'ubururu bikaba intambara. Niba yaramenyereye kujya ku ishuri aciye mu nzira iyi n'iyi, kugira ngo umubwire ko byahindutse, ko mushobora kunyurana aha ngaha, bishobora kuba intambara. Niba se amenyereye kurya umuceri w'umweru, muzanye umuceri wahinduye ibara, byaba intambara. Mbese ni icyo bita ikintu gihoraho. Baba bafite gushaka kuguma mu cyo barimo, ku buryo iyo bihinduye na gatoya ashobora kuba yabura amahoro, akanabigaragaza mu myitwarire yiwe. Hakazamo nyine niyo usanze arimo akina umukino yihugiyeho, akomeza kubuzengurukaho utarangira, akava mu gitondo, ku buryo wanamusiga yicaye aha ngaha arimo akina n'ikintu, ugasanga yongera gisubiyemo, ugasanga ntarangiza. Ariko iyo bikora bayumva bimushimishije, ntabwo bimubujije amahoro.
wamusiga arimo akina n'agakinisho runaka akongera agatangira akongera akagaruka, cyangwa se ugasanga ari mu bintu bidafite n'akamaro abandi badakunda guhugiramo kwiyenteresamo, usanga arimo arasoma ibitabo bya kera cyane n'inkuru zidafite akamaro zitagezweho, ariko ugasanga nizo ahitamo kandi akunda kugarukamo. Hanyuma rero ugasanga nanone bafite ukuntu bari sensible, ni ukuvuga ku byiyumviro bisanzwe by'amajwi by'amashusho, ugasanga nk'urumuri, mu rugero nk'urumuri ruramubangamira cyane, yabona nk'urumuri nawe akabura amahoro, yabona amashusho runaka agaragara cyane akabura amahoro. Muri make ni ibyo ngibyo nk'uko mbivuze, biri muri ibyo byiciro bibiri bijyanye na communication n'ibijyanye no gusubira mu kintu kimwe. Ariko rero nyine kubera ko nk'uko nabivuze ko autisme ari urusange rw'ibimenyetso byinshi, hazamo n'izindi ndwara ziba ziri kumwe nayo, akenshi ziba ziri kumwe nayo. Ushobora gusanga umwana ahora yiruka cyane, ahora adatuza, kuba atiga mu ishuri byo ni ibintu byumvikana ko adashobora kugenda mu ishuri ngo yige bikunde, ariko nk'uko nabivuze birimo inzego, harimo abo biba byoroheje nabo bikomeye. Muri make ni uko nasobanura autisme. Mwari mutubwiye ko ikunda kugaragara mu bana, ese hari abayivukana cyangwa ibafata nyuma? Hafi ya bose, nubwo ntavuga imibare, ariko hafi ya bose barayivukana, kubera ko nk'uko tuzi n'indwara zo mu mutwe zituruka ku bintu bitandukanye, harimo izituruka ku buzima umuntu yaciyemo, uburere yagize, aho yakuriye, uburyo yarezwemo. Autisme siko bimeze, yego nayo birashoboka, ariko ku bantu bakeya batarenze nka 5%, mu gihe abasigaye bose nka 95 cyangwa banarenga bayivukana. Murakoze cyane. Imibare y'abayirwaye mu Rwanda ingana gute? Hano mu Rwanda nta bushakashatsi bwihariye buhari, ubushakashatsi bwakozwe bwinshi buri mu bihugu biteye imbere, ariko n'ubundi iyo mibare iri muri ibyo bihugu ntitandukanye n'iyo mu Rwanda, kubera ko mu gihe bakoraga ubwo bushakashatsi mu bihugu bitandukanye babonye ko autisme kugira ngo uyirware ntaho bihuriye na sosiyete urimo, ubwo ati ngo navukiye mu gihugu gikize cyangwa se mu bwoko n'ubu, mu muco uyu n'uyu, ntaho bihuriye, hose ni kimwe, imibare irangana. Imibare rero iriho kuri ubu ngubu ivugwa hagati y'abantu 3 n'10 mu bana 1000 bafite autisme, hagati y'abana 3 n'10. Iyo ni imibare ariko ishobora guhinduka, kubera ko nayo biterwa n'uburyo bakoresha mu kuyimenya, n'ukuntu abantu bagenda biyungura bagira ubumenyi bushyashya kuri autisme kuyimenya, kubera ko bwa mbere mu myaka yo hambere nko muri za 1960 bavuga ko ari umuntu umwe ku bantu 1000. Ubu ngubu ni abantu bageze ku 10 ku bantu 1000, bitewe n'uko hagiye hazaho ubwo buryo bushyashya bwo kuyimenya, gusobanukirwa n'uko iteye. Ese ubundi iterwa n'iki? Nk'uko navuze ko ari indwara umwana avukana, ntabwo ari indwara yandura. Iyo tuvuze kwandura bivuga indwara umuntu umwe ashobora kwanduza undi bitewe n'uko bari kumwe, cyangwa se bitewe n'uko wamutwite, byose uko nguko. Ni indwara ivuka mu tugirangingo tumwe bita chromosome, niho bitangirira. Utwo tugirangingo rero bitewe n'uburyo hajemo ibintu bitari byo, anomaly muri two, biganisha kuri ibyo bimenyetso bya autisme. Umwana kuva gisamwa agatangira kugira ikibazo bitewe n'uko habayeho utugirangingo twagize ikibazo. Umuntu se yayirinda gute?
kugira ngo abyare umwana udafite icyo kibazo, ko mwatubwiye ko wenda benshi 99% burya ku ijana bayivukana. Umubyeyi yakora iki kugira ngo umwana azabyara ntazagire ibibazo bya autism? Ubusanzwe hari ingamba nyinshi cyangwa se inama nyinshi bagira ababyeyi bati ushaka kwirinda indwara iyi n'iyi ukoze ibi n'ibi. No muri autisme barabibonye ko yenda harimo nk'ababyeyi tuvuge nk'abantu babyara bafite imyaka myinshi ikuze cyane, baba abagabo cyangwa abagore bafite imyaka myinshi, ushobora kongera amahirwe yo kubyara umwana umeze nka gutyo. Harimo n'izindi ndwara zandura zisanzwe tuzi ziterwa na mikorobe umubyeyi ashobora kwandura akaba byagera no ku mwana, nk'izo bita za rubeole. Ariko ibyo ni ibintu bidafashe umubare rwose ugaragara. Ni ibintu navuga utakwitaho kuko ni imibare y'abantu baterwa na autisme n'impamvu nk'izo ngizo ni bake cyane. Abenshi ni za accident zivukira muri twa tugirangingo navuze bita chromosome. Ntabwo rero abo ngabo kujya kubyirinda ntabwo bishoboka kuko ni za accident. Yego. Noneho mu Rwanda ubona ko hari ababyeyi bagifite ipfunwe byo kuba abo bana baberekana cyangwa bakabajyana mu zindi gahunda abandi bana bakeneye. Ni ubuhe butumwa mwaha abo babyeyi kugira ngo babashe kwita kuri abo bana nabo bakure nk'abandi bisange mu muryango nyarwanda? Ubutumwa bwa mbere twagenera ababyeyi ni ukubakangurira kurushaho kugira ubumenyi kuri iyi ndwara. Kubera ko iyo ufite ubumenyi umenya n'uburyo bwo kwifata. Twabonye ko ni indwara ifite ibimenyetso bitandukanye ndetse ivugwaho byinshi. Harimo ibivugwa rimwe na rimwe bakanakeka ko yenda ari ibintu bikomoka mu miryango. Hakaba n'ibindi byerekeye kuvuga ngo iyi ndwara ivurirwa aha n'aha, ivurwa n'iyi miti n'iyi. Ubutumwa bwa mbere rero ni ukongera ubumenyi, bakabanza bagasobanukirwa, bakamenya uburyo indwara ifata n'ibimenyetso byayo byose, bakamenya n'aho bagana kugira ngo bashakishe amakuru nyayo. Aho bagana nta handi ni ku bavuzi kabuhariwe navuga babyo nyine. Aho kugira ngo yenda umuntu ahore agendera ku butumwa bwo kuri WhatsApp byo ku binyamakuru n'ahandi, cyangwa se kubyo ubwirwa na bagenzi bawe umwana wawe baramuroze. Ikindi ni uko ababyeyi nabo usanga bafite ubufasha bakeneye. Umubyeyi ufite umwana ufite ibimenyetso bikomeye bya autisme nawe usanga yarahungabanye. Nawe rero akeneye kwegera abavuzi bamufasha kugira ngo nawe abashe cyambere no kwiyakira. Ikindi ni kugira ngo nawe abashe kumenya uko yita ku mwana we, anamenye ndetse naho bigana by'ubuzima bwe, areke yenda gutekereza ejo bizagenda gutya cyangwa bizagenda gutya. Ndumva ari icyo twavuga. Indwara se ya autism ishobora kuvurwa igakira? Iyo ubwayo kugira ngo uvuge ko yakira ntabwo ikira kugeza ubu ngubu ku bumenyi buhari, ariko kubera ko igira ibimenyetso biri kumwe byinshi bitandukanye, buri kimenyetso ubwacyo gifite uburyo gishobora kugabanyirizwa ubukana n'imiti isanzwe iriho. Natanga nk'urugero, hari abana baba bafite nk'amahane menshi cyane. Abo ngabo hari imiti ibaho kwa muganga ishobora kuba yatuma amahane agabanuka. Hari abana badasinzira na rimwe. Nawe urumva gutunga umwana mu rugo atajya asinzira na rimwe, hari imiti ishobora kubafasha kugira ngo babashe gusinzira. Hari abana badatuza, biyenza, birirwa biruka. Abo bana hari imiti ibafasha kugira ngo ubukana bw'ibyo bimenyetso bugabanuke. Ariko birangira n'ubundi indwara nyamukuru ibigihari bya bimenyetso navuze biri mu ngingo ebyiri, byerekeye communication, byerekeye kudahinduka, biba bigihari. Icyo iyo miti iriho ikora ni ukugabanya ubukana bwa bya bimenyetso bihari. Murakoze cyane. Ni ubuhe butumwa bwihariye mwaha ababyeyi bafite ibibazo bya autisme ndetse n'abantu muri rusange, kuko ubona bahakata abo bana? Ubutumwa numva nawe nabivuzeho, cyambere ni begere
abaganga bavuzi bavura zino ndwara nk'izo tuvura muri kino kigo kugira ngo bagire ubumenyi bwisumbuye, kuko byose byishwe no kutagira ubumenyi bwisumbuye kugira ngo umenye icyo ugomba gufasha umwana wawe. Kumenya ko autisme ari indwara idakira, ariko ko ari indwara ishobora kwitabwaho, umwana akaba yajya muri sosiyete akagira icyo ageraho nk'uko nabivuze. Ni mu byerekeye icya mbere no kumugabaniriza bya bimenyetso navuze bihangayikisha cyane mu rugo, ariko ikindi ni uko harimo n'uburyo afashwa mu kugira ubumenyi bw'ibanze muri ya communication navuze ataba afite. Ababyeyi rero cyangwa n'abanyarwanda bose ntibamenye kwegera abaganga n'ibindi bigo autisme kugira ngo bagire amakuru yisumbuyeho, niho bazaheraho bamenya icyo gukora ndetse nuko bitwara mu gihe bahuye n'umwana ufite ikibazo nk'icyo ngicyo. Noneho batanga akato kuri abo bana, ubutumwa mwabagenera? Byose biragaruka ku kintu kimwe, byose bigaruka kutamenya ubumenyi, kutagira ubumenyi. Ubutumwa twagenera abo bantu batanga akato, nibabanze bamenye ko umwana ari accident yagize yo kugira ngo avuke ameze gutyo. Ikindi bamenye ko umuryango umwana uvukamo nawe ufite ibibazo bikomeye, kuko birangira haba ababyeyi haba n'abana bagenzi be bose bahuye na stress yo kugira umwana nk'uwo. Bamenye rero ko uwo muryango ukeneye kwitabwaho, ukeneye no gufashwa. Ubwo nanakangurira ndetse n'abandi abantu basanzwe bafasha, harimo abagira neza, harimo amatorero n'abandi. Niba bagira abantu bitaho bafite ibibazo, nibite no kuri iyo miryango y'abantu bafite autisme. Murakoze cyane kubw'umwanya wanyu mwaduhaye. Namwe mwese mwadukurikiye turabashimiye, mwumvishe uburyo indwara ya autisme yandura, ndetse mwumvishe n'uburyo umuntu yakwitwara mu gihe afite umwana uyirwaye. Turabashimiye cyane, tubifurije kugira ibihe byiza, ndetse munaduha n'ibitekerezo ku bindi twazabaganiraho ubutaha. Mwari kumwe nanjye Umukunzi Mediatrice.